Ubwo nzi niba mwe mwarabibonye, ariko buri gihe iyo umuntu ateye imbere mu mikoro ahita atangira kugira ubwoko bushya bw'ibibazo atahoranye agifite amikoro make. Abantu b'abakire bagenda mu modoka nziza zibatwara amafaranga menshi, baba mu nzu nziza nazo zitwara amafaranga menshi. Iyo bateze indege bagenda mu myanya y'icyubahiro itwara amafaranga menshi. Iyo bagujije banki baguza amafaranga menshi. Iyo bagiye kwivuza bajya mu ivuriro ryishyuza amafaranga menshi. Niyo bapfuye bashyingurwa mu irimbi ryishyuza amafaranga menshi. Buri gihe umunyacyara afashe icyemezo cyo kwimuka akajya gutura mu mujyi, abagiye ahantu azajya akoresha amashanyarazi, agakoresha amazi avomye mu rugo, agatega imodoka hagiye hose, akivuza hafi, agahahira hafi. Ubu ni ubuzima bworoshye ugereranije n'ubuzima bwo mu cyaro, ariko ubu buzima bworoshye gutya buba bufite ikiguzi. Abagiye kuba mu nzu yishyura amafaranga, amazi akaraba n'ayanywa nayo akayagura, amashanyarazi acana akayagura, agatakaza imibereho y'ubwisanzure aho yabaga mu nzu ifunze nta umenye ibiyiberamo. Mu mujyi ho hari nubwo ajya gutura mu rugo rurimo abandi bantu batarabo mu muryango we, bashobora kumenya ko yariye, ko yaryamye, ko yabyutse, ndetse bakaba banamenya ibyo yariye. Birasa naho icyemezo cyose dufashe kigamije kutworohereza ubuzima kizana n'ibibi byinshi, kandi rimwe na rimwe bikaza mu gihe kirekire ku buryo tutanabona ko ubwo buzima tubamo ari bubi kurusha ubwo twabagamo mbere tutarabushyiramo ibigamije kubworoshya. Birasa naho ubuzima bwose buba mu mutego kandi ntabwo bitangiye vuba. Muri iki kiganiro muraza kumva uburyo hari ibibazo uyu munsi dufite byatewe n'amahitamo abakurambere bacu bakoze mu myaka 1,100 ishize bagamije guhindura ubuzima kugira ngo babeho ubuzima bworoshye kurusha ubwo babagamo mbere. Bavuga ko nta kintu cyabaye imbarutso y'iterambere ku bantu ubuhinzi. Bavuga ko iyo abantu badatangira guhinga batari gutura, batari kubona umwanya wo gukora ibindi bintu byose byabateje imbere kugeza ubwo uyu munsi ari twebwe ibinyabuzima bitegeka isi. Ariko ibi byagezweho ku gihe kiguzi. Gushaka ubuzima bworoshye byasunikiye abantu mu kwikunda, bishyira mu kaga izindi nyamaswa tworoye zibayeho ubuzima bubi kubera ko tuzikeneyeho kutworohereza ubuzima. Igihe kigera ku myaka 2,500,000, hari abantu babayeho batunzwe no guhiga imbuto n'imboga mu mashyamba, ndetse no guhiga inyamaswa zabaga mu mashyamba zikororoka nta ruhare na ruto babigizemo. Ntabwo babaga bitaye ku kumenya ngo niyihe ntama y'agasozi igejeje igihe cyo kuribwa, cyangwa se ngo bamenye aho inyamaswa ziribwa zikunze kuba ziri. Bo icyo bapfaga ni ukubona inyamaswa gusa, ubundi bakayica bakayirya. Iki gihe ntabwo bashoboraga kugira igitekerezo cyo gushaka ubundi buryo bw'imibereho, kubera ko iyi mibereho ubwayo yari ibatunze kandi ikabaha byose bakeneye kugira ngo babeho. Ibi byose byahindutse mu myaka 1,100 ishize ubwo aba bantu batangiraga kujya bamara igihe cyabo cyose biruka ku bwoko buke bw'inyamaswa n'ibimera bahisemo, bakanafata icyemezo cyo gutura hafi yabyo, guhinga no korora. Aba bantu ko babagaho barya inyamaswa bashaka batarinze kuyorora, bakarya ibyo bashaka mu mashyamba bitabaye ngombwa ko biyuha kuya babihinga, niki cyabasunikiye gufata icyemezo cyo gutangira guhinga aho birizaga umunsi wose buhira imyaka babagara biruka inyuma y'inyamaswa bashimuse bakazikura mu ishyamba bakazizana hafi yabo? Ibi babitewe n'iki? Dore impamvu bafashe iki cyemezo. Batekerezaga ko gufata bimwe mu bimera bakunze kurya bakabitera ahantu hamwe bakabyitaho babirinda ibyonnyi bizatuma bibaha imbuto nyinshi. Batekerezaga ko gufata zimwe mu nyamaswa muzo bahoze birukaho mu mashyamba bakazishimuta bakazubakira aho ziba bakazigaburira bizatuma zikura neza zikajya zibaha inyama nyinshi. Ibi nibyo bise impinduramatwara y'ubuhinzi, la revolution agricole. Mu myaka 1,900 ishize nibwo abantu bafashe iki cyemezo. Inyamaswa babanje gukura mu ishyamba bakayiyegereza ni ihene. Ikimera babanje gukura mu ishyamba bakakiyegereza ni ingano. Ahagana mu mwaka w'4,000 mbere y'uko Yesu Kristo aza mu isi, nibwo abantu bafashe indogobe bazikura mu mashyamba bazizana aho babaga kugira ngo babane nazo. Ahagana mu mwaka w'3,500 mbere y'uko Yesu Kristo avuka, hafi inyamaswa zose tworora uyu munsi ndetse n'ibimera hafi ya byose duhinga uyu munsi byari byaramaze gukurwa mu mashyamba bisigaye bihingwa aho gukomeza kuba kimeza. Uyu munsi twateye imbere cyane mu ikoranabuhanga n'ubuvumbuzi, ariko hejuru ya 80% by'intungamubiri dukeneye kugira ngo tubeho tuzikura mu moko make y'ibimera abakurambere bacu bivumburiye mu mashyamba bagatangira kubihinga hagati y'umwaka w'1,900 n'3,500 mbere ya Yesu. Ingano, umuceri, ibigori, ibirayi. Birasa n'ibitangaje uburyo dufite ubushobozi bwo kujya ku kwezi tukagaruka, ariko tukaba dutunzwe n'umuceri wavumbuwe n'abantu batari bazi gusoma, batanambaraga inkweto. Nta nyamaswa n'imwe, nta n'igihingwa na kimwe gishobora gutunga abantu cyavumbuwe nibura mu myaka 2,000 ishize. Mbere y'uko umwaka w'ijana ugera, umubare munini w'abari batuye isi icyo gihe bari baramaze kuba abahinzi borozi. Abanyamateka benshi bemeza uburyo gutangira gukora ubuhinzi byabaye imbarutso y'iterambere ryose abantu bagezeho. Bavuga inkuru z'uburyo iri terambere ryazanywe n'uko ubwonko bw'abantu bwariye ibyo kurya abantu bahingaga
byuzuye intungamubiri. Nyamara na mbere y'uko abantu batangira guhinga, abahigi b'imboga n'imbuto n'inyamaswa bari basobanukiwe imiterere n'imikorere y'isi. Aha mu mashyamba babeshwagaho n'ubumenyi bari bafite ku nyamaswa bicaga n'ibimera bakuraga hangaha mu ishyamba. Baryaga imboga n'imbuto z'amoko menshi ndetse n'inyamaswa z'amoko atandukanye, ku buryo batashoboraga kugira inzara ndetse nta nubwo bakundaga kurwara. Birumvikana, abantu bagitangira guhinga bahise batangira kubona ibyo kurya biri hamwe, bakaba bazaho bajya kubikura. Ariko byabaga ari ibiryo by'amoko amwe, kuberako ntabwo bashoboraga guhinga amoko y'ibimera angana nayo bakuraga mu ishyamba aho byimezaga. Ikintu gikomeye cy'ambere ubuhinzi bwazaniye abantu ni ukwiyongera kwabo. Muri iki gihe ntabwo abantu bose bayobokeye ubuhinzi icyarimwe, nkuko uyu munsi abantu bose icyarimwe badapfa kwirukira mu mirimo y'inzaduka yose ije. Ni nako muri iki gihe ubwo ubuhinzi bwavumburwaga bwari umurimo w'inzaduka. Harabafashe icyemezo cyo kureka kuba mu mashyamba, ahubwo bakajya gushaka aho bubaka utururi bagatangira guhinga. Abandi bahitamo kwigumira mu mashyamba bahiga imboga n'imbuto n'inyamaswa. Iki gihe umuhinzi usanzwe yaravunikaga cyane kurusha umuhigi, kandi uyu muhinzi yaryaga nabi kurusha umuhigi wigumiye mu ishyamba. Nyirabayazana wo kuba abantu bamwe na bamwe barafashe icyemezo cyo guhagarika ubuhigi no kuba mu mashyamba, bagahitamo kujya guhinga no gutura, ntabwo ari abantu bafashe icyo cyemezo, ahubwo nyirabayazana ni itsinda ry'ibimera birimo ingano, umuceri n'ibirayi. Abantu batekereza ko aribo bafashe icyemezo cyo gukura ibi bihingwa mu mashyamba, aho byabagaho byimeza bakabijyana aho babitera bakabyitaho, ubwo bakaba batangiye kubyorora. Ariko ntabwo ariko byagenze. Ibi bihingwa nibyo byakuye abantu mu mashyamba, aho babaga birirwa biruka inyuma y'inyamaswa n'imboga n'imbuto bahiga. Birabafata bibajyana ahantu hamwe baratura biraborora. Dufashe urugero rw'ingano. Umuntu ntabwo ari we woroye ingano, ingano nizo zoroye umuntu. Dore uko byagenze. Mu myaka 1100 ishize ingano zari ibyatsi byimeza nk'ibindi byose, gusa byari ibyatsi byameraga mu burasirazuba bwo hagati kurusha ahandi hose ku isi. Nyamara nyuma y'ibihumbi bike by'imyaka, ingano zari zisigaye zera hose ku isi, zarakwirakwijwe n'abantu. Nko mu bibaya byo muri Amerika y'Amajyaruguru, hari ahantu hatashoboraga no kumera urubuto rumwe rw'ingano mu myaka 1100 ishize. Uyu munsi ushobora kugenda ibirometero 100 utarabona ikindi gihingwa kitari ingano muri aka gace. Uyu munsi ingano zihinzwe kuri kilometero kare 2,250,000 ku isi yose. Ufashe imirima yose ihinzwemo ingano ukayegeranya, yaba ingana n'inshuro 10 z'Ubwongereza. Aha niho hava imigati buri wese muri mwebwe arya. Kugira ngo ingano zikwire ku isi gutya, zakoresheje abantu ibyo zashakaga, zabategetse kubaho uko zabishakaga. Mu myaka 1100 ishize, ubwo abantu batangiraga guhinga ingano, bamaze imyaka 2000 yose nta kindi kintu bashobora gukora kuva mu gitondo kugera mu ijoro usibye kwita ku ngano babaga barateye. Izi ngano babaga barahinze zabategekaga ibyo zishaka byose. Ntabwo zakundaga amabuye aho ziteye, bagategekwa kuyakura mu mirima. Ingano ntabwo zakundaga gusaranganya umwanya n'ibindi bimera, ubwo bakajya aho ngaho bakirirwa bunamye mu mirima babagara. Ingano zararwaraga, bagahangayika bashaka icyo bazikorera. Iyo zaribwaga n'inkwavu n'inzige, ubwo abantu bihutiraga kuzubakira inzitiro no kubaho bazirinze. Ingano zakeneraga amazi menshi, bigatuma bacukura imiyoboro y'amazi cyangwa se bakajya birirwa bikoreye indobo z'amazi bashyiriye izo ngano. Abantu bageze naho batangira gufata amahurunguru cyangwa se undi mwanda witumwe n'inyamaswa, bakajya kugaburira ubutaka buteyeho ingano. Umubiri w'umuntu ntabwo wari wariremye ngo uzabeho ubuzima bugoye gutyo. Umubiri w'umuntu wari ukozwe ku buryo wurira ibiti cyangwa se ukirukankanisha, apana guhina umugongo utoragura amabuye unarandura ibyatsi mu ngano. Iyi mibereho yishyuwe n'amavi y'abantu, umugongo n'ibikanu byabo. Ubushakashatsi bwakorewe ku bikanka by'abantu babayeho icyo gihe bwagaragaje ko impinduramatwara y'ubuhinzi yateye abantu bariho icyo gihe uburwayi bw'umugongo n'ubw'amavi kurenza bari barababanjirije. Ikindi, kwita kuri izi ngano byasabaga igihe kinini cyane. Ingingo yasunikiraga aba bantu kujya kuba hafi y'imirima yabo. Izi ngano zabakuraga aho biberaga zikabazana hafi yazo. Korora inyamaswa cyangwa se ikimera babyita domestique mu Gifaransa, ni ugukura ikinyabuzima mu gasozi ukakizana mu rugo cyangwa se mu nzu ngo abariho kiba, aho uzajya ugitegeka uko ubishaka. Domestique biva ku kilatini domus, bivuga inzu. None ninde wavuye mu ishyamba akajya gutura mu nzu? Ntabwo ari ingano, ni umuntu. Ingano zo zagumye hanze nizo zoroye umuntu. Rero ni gute ingano zabashije gutegeka umuntu gusezera ku buzima bwiza yari ifitiye bwo kurya ibyimejeje no kurya inyamaswa atoroye? Ibyo byose akabivamo akajya kwirirwa hinnye umugongo mu murima abagara ingano, azuhira, yahirira ihene n'intama. Ntabwo twavuga ko ingano zatumye umuntu arya neza, kubera ko umuntu asanzwe ari inyamaswa irya byose, bivuze ko isi yuzuye ibintu umuntu ashobora kurya. Ibinyampeke nk'ingano byari ibiryo baryaga gake mbere y'uko batangira ubuhinzi, bitewe n'uko hari ibintu byinshi byo kurya. Byari ibyo kurya bidakungahaye cyane ku ntungamubiri, byari ibyo kurya bigora mu igogora bikababaza amenyo. Ikindi, ingano ntabwo zashoboraga gutuma abantu bakungahara ngo tuvuge ko baretse ubuhigi
bagatangira ubuhinzi bashaka ubutunzi. Abahinzi babagaho nabi kurusha bakomeje kwihigira mu mashyamba kubera ko abahigi babaga bafite amahitamo menshi. Bashoboraga kumara igihe kinini babayeho kandi badahangayikishijwe no guhunika ibibatunga. Abahinzi bo babaga bafite amoko make y'ibiryo bakuramo intungamubiri nke, ingano, ibirayi cyangwa se umuceri. Iyo imvura yagwaga ari nyinshi, iyo hadukaga ibyonnyi nk'inzige cyangwa se hakaduka uburwayi bw'ibihingwa, abahinzi bapfaga babarirwa mu bihumbi. Ingano nta nubwo zigeze zibafasha mu bwumvikane cyangwa se mu mutekano, kubera ko byagaragaye ko abahinzi ba mbere bahohoteranaga kurenza abakurambere babo babagaho bihigira. Abahinzi babaga bafite ubutunzi bwinshi banakeneye ubutaka bwo guhingaho, ibi bakabipfa. Rero n'uyu munsi igenda ubaze mu bihugu byinshi bifite abaturage benshi b'abahinzi, uraza gusanga ikintu bapfa kurusha ibindi ari ubutaka. Mu bantu badahinga biberaho bihigira mu mashyamba, iyo hari itsinda rifite ingufu rije kubatera ahantu mwihigiraga, murabareka mukajya guhiga ahandi kubera ko ishyamba nyirigari. Ariko iyo umwanzi ukomeye yateraga icyaro, guhunga byabaga bivuze gusiga imirima n'ibigega by'imyaka n'amazu. Ingingo yahitaga itera inzara kuri izo mpunzi. Ibi nibyo byasunikiraga aba bahinzi kurwana kugeza ku wa nyuma. Abashakashatsi mu mibanire y'abantu bemeza ko mu miryango migari y'abahinzi ba kera mu myaka 1000 ishize, urugomo n'amakimbirane hagati y'abantu aribyo byatezaga 25% by'impfu zose zabagaho. Niki cyasunikiye aba bantu kwitesha ubuzima babagamo mu mashyamba bihigira, barya ibyo batoroye batanavunitse cyane, bagahitamo kujya kubaho ubuzima bw'ubuhinzi bugoye gutya, gushakisha ubuzima bworoshye no kugira icyizere? Nibyo byabasunikiye aya mahitamo. Impamvu isunikira umuntu wo mu 2020 kujya kugura ubwishingizi bw'indwara cyangwa se bw'ubuzima, ni nayo yasunikiye abantu bo mu myaka 1000 ishize kuva mu buhigi bakajya mu buhinzi. Mu guhinga babaga babona ibihingwa hafi yabo nubwo byaba bitarera, ariko bakicarana icyizere cy'uko mu minsi igiye kuza bazarya. Ubuhinzi bw'ingano bwatanze ibyo kurya byinshi ku baturage bose muri rusange, hatarebwe kuri buri muntu ku giti cye. Ibi byatumye abantu biyongera cyane mu mibare mu birebana no kororoka. Mu myaka 2013 ishize, ubwo abantu bari bagitunzwe n'ubuhigi bataratangira guhinga no gutura ahitwa Yeriko muri Palestine y'uyu munsi, ari naho haje kuba umujyi wa mbere ku isi, hashoboraga kuba abantu nk'ijana bonyine barya neza ibyo kurya bitandukanye. Ariko ahagana mu myaka 2008 ishize, ubwo imirima y'ingano yari yarasimbuye ibiti byimejeje n'inyamaswa z'igasoza ahangaha Yeriko, aka gace ka Yeriko kashoboraga guturaho abantu 1000, benshi bafite ikibazo cyo kurya ibitabahagije kandi barwaye indwara z'amoko menshi. Mu yandi magambo, inyungu y'ingenzi iri mu kuba abantu bararetse guhiga bakayoboka ubuhinzi ntabwo ari uguca inzara, aho inyungu ikomeye bakuyemo ni ukororoka gukomeye kw'abantu. Kororoka mukaba benshi ni inyungu ikomeye cyane ku kinyabuzima icyo ari cyo cyose, nk'uko uyu munsi gukomera n'ubuhangange bw'ikigo cy'ubucuruzi babirebera kuri konte zacyo muri banke, aho kubirebera ku mibereho y'abakozi bacyo, ni nako insinzi y'ikinyabuzima bayirebera ku kororoka kwacyo, aho kuyirebera ku mibereho y'abagize ubwo bwoko bw'ikinyabuzima. Abantu bagitangira guhinga, ubuhinzi ntabwo bwatumye babaho neza cyane, ariko bwatumye bororoka. Iyo ubwoko runaka bw'ikinyabuzima butororotse cyane, icyo kinyabuzima kirazima nk'uko birimo kugendekera inzovu n'inkura. Ni kimwe n'uko ikigo cy'ubucuruzi kidafite amafaranga kuri konti muri banki gihomba kigafunga. Iyo ubwoko bw'ikinyabuzima bwororoka cyane, iba ari insinzi kubera ko icyo kinyabuzima kiramba ku isi. Ibi bisobanuye ko twirengagije ingingo y'imibereho no kuba ubutaka bwo guturaho bwabura. Ubundi kugira abantu benshi ku isi ni byiza kurusha kuyigiraho abantu bake. Ibi ni by'ubuhinzi bwadukoreye kugumisha abantu benshi ku isi mu mibereho itari myiza cyane, ariko bakaba bahari. Kubera iki abantu bakora amahitamo nk'aya ngaya? Kubera iki umuntu uz'ubwenge yahitamo kureka imibereho myiza yari afite agahitamo imibereho mibi ngo kugira ngo abashe kororoka cyane byonyine? Ibi byose ni umutego w'ubuzima bw'igihe kirekire, umutego w'ubuzima bwiza. Gushaka kuramba ku isi nibyo bisunikira abantu kwizirika umukandi uyu munsi kugira ngo bazashobore no gukomeza kubaho ejo. Ku isi abantu turi mu nyamaswa ziteguye gukora icyo ari cyo cyose kugira ngo tubeho neza. Twiteguye kwica ibindi binyabuzima birimo n'abantu kugira ngo tubeho neza. Nk'uko mu kinyejana cya 15 abantu bafashe icyemezo cyo gukoresha ubucakara abirabura bagera kuri 15 million mu gihe cy'imyaka 400, bakabikora kugira ngo beze ibisheke babone isukari. Ni nako uyu munsi dufite amamiliyoni y'inyamaswa zibaho mu mubabaro ubuzima bwazo bwose kugira ngo ziduhe inyama, amata, impu n'ibindi. Turi inyamaswa ziteguye kwica 100 ingwe kugira ngo tuzikureho impu zo gukoramo inkweto n'amasakoshi. Iri terambere ryose dufite uyu munsi ryahereye mu burasirazuba bwo hagati. Ahagana mu myaka 1850, uburasirazuba bwo hagati bwari bwuzuye ibyaro bituyemo abantu birimo na Yeriko yaje kuba umujyi wa mbere ku isi. Abari batuye muri ibi byaro igihe cyabo cyose bakimaraga bita ku bwoko bumwe bw'ibimera bari barahisemo gukura mu bihuru
batangira kubihinga bitewe nuko bari barahisemo ahantu hamwe ho gutura nta muntu kibaho yiruka kandi bakaba bari bafite ibiryo hafi abagore batangiye kujya babyara nibura buri mwaka abaturage bahise batangira kwiyongera mu bwinshi noneho abana bashoboraga gukura vuba kubera ko noneho babahaga igikoma n'ibindi biryo bitetse abantu babaga bakeneye andi maboko yo guhinga mu mirima uko abantu biyongeraga bahitagamo kujya gushaka indi mirima ku buryo umuryango watangiye kugira imirima irenze umwe kubera ko abantu babanaga mu mazu begeranye indwara zatangiye kwiyongera kubera ko abana batangiye kujya banywa igikoma cyane kandi bagomba kugisangira n'abavandimwe benshi banarya ibyo kurya bitetse nabwo ari benshi aho konka amashereka umubare w'impfu z'abana watangiye kuzamuka abantu bagitangira guhinga no gutura mu miryango myinshi umwana umwe kuri batatu yapfaga atarageza ku myaka 20 y'amavuko ariko umubare w'abavuka wakomeje kuzamuka kurusha uw'abapfa kandi iki gihe niko abantu bakuru baryaga bavunitse cyane kurusha uko babagaho mbere bataratangira guhinga nta muntu wari uzi ikibura ngo bagire ubuzima bwiza abantu bakomezaga kubaho nabi kurusha uko basekuru babo babagaho mu gushaka guhindura ibi batangiye gutekereza uburyo bwo koroshya ubuzima ubu buryo bwo koroshya ubuzima batekerezaga ko buzakemura ibibazo byabo byose ariko byarangiye nabwo ahubwo buje kugira icyo bwongera ku buremere bw'ibyo bibazo iyi nkuru mugiye kumva irasa nishimangira uburyo twebwe abantu dufite ubushobozi buke cyane bwo gupima ingaruka ziterwa n'ibyemezo dufata abahinzi ba mbere babayeho buri gihe iyo bafataga icyemezo cyo guhanga udushya mu buryo bwo guhinga wenda bagafata nk'icyemezo cyo kongera ingano y'imirima bahingaga cyangwa bakaba bahitamo kubagara imyaka kugira ngo yisanzure cyangwa bakaba bahitamo gufumbira imyaka kandi mbere batarabikoraga muri bo babaga bibwira bati reka dukore cyane reka dukore ibi bikorwa twemere tuvunike ariko tuzasarura byinshi turavunika ubu ngubu ariko mu mezi agiye kuza abana bacu ntabwo bazongera kuryama batariye ibyemezo bimeze neza neza nk'ibyo natwe dufata uyu munsi ibyemezo byinshi dufata bigamije kudukiza biba birimo imitego tutabona nk'aba bahinzi iyo bavumburaga uburyo bushya bwo guhinga bagamije kweza cyane ntabwo babaga batekereje ko kweza byinshi bigendana no kubyara abana benshi uko ugize umusaruro mwinshi uwo musaruro ukazana n'iminwa myinshi yo kugaburira kandi iyo hariho umusaruro mwinshi abantu barya bameze neza abana bakura vuba bakagera mu gihe cyo kororoka vuba bityo no kubyara bikihuta uko ababyeyi babyaraga cyane niko bonsaga igihe gito ahubwo abana bakabahata igikoma ingingo yateraga indwara nyinshi nta nubwo bari barigeze batekereza ko uko ubutaka babuhata igihingwa kimwe ariko baba babushyira mu byago byo kuzibasirwa n'amapfa no kugunduka nta nubwo bari baratekereje ko uko bazeza umusaruro mwinshi bakuzuza ibigega bizakurura abajura bikabasaba kubaka inkuta no kurarira imyaka yabo buri gihe iyo abantu bakurikiranye umunezero uwo munezero uzana n'ibibazo batari biteze kandi ntabwo biba bigishobotse gusubira inyuma kandi ibingibi ntabwo aribwo bwa nyuma byari bibayeho kubera ko n'uyu munsi biracyabaho n'abajene bangahe barangiza kaminuza bakabona akazi mu bigo bikomeye bakemera kugakora no gukora cyane kugira ngo bakuremo amafaranga menshi ubundi bazakavemo bajye gukora ibyo bakunda igihe bazaba bagize imyaka 35 ikibazo nuko iyo bageze kuri iyo myaka baba bafite amadeni muri banki bafite inzu batanzeho ingwate bafite abana mu mashuri baranamaze gucengerwa nuko ubwo buzima barimo baramutse babutakaje isi yabo yabirangiye aha icyo baba basigaranye cyo gukora ni ugukuba kabiri ingufu bakoreshaga ubundi bagakomeza guhatana rimwe mu mahame yiremye mu mateka na n'ubu ngubu akiriho nuko iyo wakunze gutunga ibintu bitari by'ibanze bigamije kukorohereza ubuzima byonyine biratinda bya bintu bigahinduka ibyangombwa kuri wowe ukumva kubitakaza byaba bisa naho utakaje ikintu cy'ibanze umuntu utunze imodoka ebyiri aramutse asigaranye imwe yonyine yakumva ubuzima bwe buri mu bibazo umuntu wamenyereye kwambara zahabu asohotse atazambaye yakumva asa n'ufite igice cy'umubiri kitambaye dufata urundi rugero twese tuzi rwo muri ibi bihe byacu mu myaka yashize twahimbye uburyo budufasha gukoresha igihe gito bunatworohereza ubuzima uko niko twakoze imodoka imashini zimesa telefone iPhone ordinateur email WhatsApp ibi byose bitaraza kwandika ibaruwa ugashyiraho amazina y'uwandikiwe naho aherereye ubundi ukayijyana ku iposta byarakazi gakomeye kandi gatwara igihe washoboraga kwandikira umuntu ugategereza amezi mbere yo kubona igisubizo nyamara uyu munsi nshobora kwandika email niruka cyane nkayohereza mu munota umwe ikabizengurutse isi yose kandi uwo nyandikiye yaba yicaye imbere ya mudasobwa nkahita mbona igisubizo mu munota ukurikiyeho mu gihe twandikiranaga amabaruwa kwandikaga ari uko dufite ibintu by'ingenzi byo kubwira umuntu aho kubyuka mu gitondo ngo wandikire umuntu umubwira buri kintu cyose utekereje wafataga umwanya wo gutekereza ku byo ugiye kwandika n'uburyo ugiye kubyandikamo n'impamvu ifatika igiye gutuma ubyandika igisubizo wabonaga nacyo cyabaga cyatekerejweho bihagije abantu benshi bandikirwaga ibaruwa nka rimwe mu mezi atanu kandi iyo babonaga ibaruwa ntabwo bumvaga bategetswe guhita bayisubiza ako kanya
none duri uyu munsi nakira ama email 10 buri munsi kandi yose yanditswe n'abantu bashaka ko mpita mbasubiza ko kanya. Ibi twabivumbuye dushaka kunguka igihe ariko umwimerere w'ibitekerezo warahagendeye. Ibintu byose uyu munsi bigenda ku muvuduko uko by'inshuro 10 uwo twakoragaho ibintu ariko natwe ubuzima bwacu buhoramo imihangayiko n'impungenge. Ibi byitwa umutego w'ubuzima bworoshye. Gushakisha ubuzima bworoshye byahinduye isi mu buryo butatekerezwaga n'uwari we wese kandi butifuzwaga n'uwari we wese. Nzinyamaswa zahombeye muri ibi byemezo: intama, ihene, ingurube, inkoko. Bitekerezwa ko abantu batangije ubworozi bw'intama bashobora kuba barajyaga guhiga intama z'igasozi mu mashyamba bagatoranya imizishaje n'izirwaye bakarekiza amashashi n'izikiri nto kugira ngo zizakomeze kororoka batazigera baburizo kurya ubutaha. Biranashoboka ko bajya gutangira korora intama bajyaga bananyuzamo bakajya mu ishyamba guhiga intare n'ibirura byaryaga intama kugira ngo bazirengere kuko bumvaga zizabatunga. Biranashoboka ko hanga hariho havuye igitekerezo cyo gufata intama nyinshi bakazubakira ahantu runaka kugira ngo bazicungire umutekano maze ubworozi bw'intama buba buratangiye. Birashoboka ko hanga bazitiriye izi ntama bahise batangira kujya bahitamo izo kubaga ariko bakabanza guhitamo iz'inyamahane cyangwa se zigaragaza agasuzuguro cyangwa izikubagana bakaba arizo bajya kubaga. Ku munsi ukurikiyeho bashaka izindi zo kubaga bakagenda bagahitamo izikunda gusakuza izindi zikagumaho ngaho zikabyara. Mu bana zibyaye naho bakazahitamo abagira agasuzuguro n'abakunda gusakuza n'abakubagana akaba aribo babaga mbere. Birashoboka ko bakomeje kujya babigenza uko nguko maze uko imyaka yagiye ishira uturemangingo tw'intama tugenda tuzibwira ko abantu badakunda intama zigira amahane zitangira kubyara abana bitonda batuje cyane none dore uko ziteye. Izi nyamaswa abantu boroye zitanga ibiryo, zitanga inyama, zitanga amata, ubwoya, amagi. Zinatanga serivisi zirimo nko gukoreshwa akazi k'ingufu. Izi nyamaswa zagiye zikwira hose ku isi nk'uko abantu nabo bagiye bakwira hose. Mu myaka 2010 ishize mu gice cya Afrika na Aziya hari intama n'ihene n'inkoko zibarirwa mu mamiliyoni make cyane. Uyu munsi mu isi hari intama zirenga miliyari, hari ingurube zirenga miliyari n'inkoko zirenga miliyari 25. Igihe twavugaga ko ubuzima bworoshye buri gihe waba ufite ikiguzi dore cyo twavugaga. Ntabwo tubitekerezaho kenshi ariko korora inkoko, intama, ihene, inka n'ingurube ni imwe mu nkuru zigaragaza uburyo abantu ari ibitangaza. Ariko izi nyamaswa ziri mu nyamaswa zabayeho nabi mu buzima bwazo bwose kuva twatangira kuzorora. Icyizere cy'ubuzima ku nkoko ya gasozi ni imyaka iri hagati y'irindwi na 12. Icyizere cy'ubuzima ku nka ni imyaka iri hagati ya 20 na 25. Ariko nyuma y'uko tuzoroye uyu munsi icyizere cyo kubaho kw'inkoko n'amezi runaka kubera ko iyo birebeye mu ndorerwamo y'ubukungu n'imibereho y'abantu hari igihe twagennye cyo kwica inkoko. Kubera icyo wakomeza korora inkoko mu gihe kigera ku myaka 3 kandi mu mezi 3 yari ifite ibiro uyikeneyeho. Inkoko zitera amagi, inka zikamwa ndetse n'ingamiya n'indogobe zo turazihanganira zikabaho imyaka runaka y'inyongera ariko nabwo hari ibyo ziba ziduha. Ziba zibayeho ubuzima zitifuza na gato. Abahinzi n'aborozi bahimbye uburyo bwo gufungirana inyamaswa mu mazu, bahimba uburyo bwo kuzikubita iyo zakoze ibyo badashaka no kuzica imwe mu myanya myororokero, kuzibuza kubyara kugira ngo zibyara ari uko babishatse. Ikimasa cyakonwe kirirwa gikurura imashini ihinga, inyuma yacyo hari inyamaswa igendera ku maguru abiri ifite inkoni igenda igikubita igituka ibitutsi byinshi. Ni bumwe mu buzima bubi buri kuri iyi si. Ikimasa kidashoboye aka kazi kiba kigomba kwicwa. Mu miryango myinshi yo muri Papua New Nouvelle Guinea, ubukire bw'umuntu bureberwa ku mubare w'ingurube yoroye. Mu kwirinda ko izi ngurube zibacika rero, aborozi benshi bafata ibyuma bishyushye bakazitobora amazuru buri gihe uko ishatse guhunahuna ikababara ikabireka. Kubera ko ingurube idashobora guhunahuna hari ibiryo cyangwa se ngo ishakishe inzira idakoresheje izuru ryayo, ubwo nyine guma aho ngaho nyirayo ayishaka akayikoresha ibyo ashaka. Mu ndi muco muri Nouvelle Guinea hari aho bafata ingurube zabo bakazikuramo amaso ngo zitajya zibona aho zijya zikazabacika. Gushaka amata nabyo byasunikiye abantu gushaka uburyo inyamaswa zibaha amata zabishaka zitabishaka. Inka, ihene, intama zitanga amata ari uko zimaze kubyara kandi iki ni igihe cyo konsa. Kugira ngo zibaha amata bahimbye uburyo bwo kuzibeshya bakaziha abana bazo ngo bonke batangira konka amata yatangira kuza bakabakuraho bakikamira. Kubera icyo akanyana cyangwa se akana k'ihene kakwiharira icebe kandi natwe ayo mata tuyashaka, kenshi aka kana bagakuraho barwana nako. Kera abantu bagitangira korora iyi inka yamaraga kubyara akanyana kayo bahitaga bakica nyina bakayikama igihe runaka bagakora ku buryo bahita bongera kuyibangurira. Mu nzuri nyinshi zigezweho inka yagenewe gukamwa bayorora imyaka 5 mbere y'uko bayibaga. Muri iyo myaka 5 iyimara hafi buri mwaka ihaka irabyara hashira iminsi iri hagati ya 60 na 120 bakongera bakayibangurira kugira ngo babone amata. Iyo ikimara kubyara
hashira iminsi mike gusa bakayitandukanya n'inyana yayo bagakora ku buryo bahita bongera kuyibangurira kugira ngo ibyare izindi nka nazo zizatungwa gutyo. Hari aborozi mu mico imwe n'imwe bicaga inyana ikimara kuvuka cyangwa se agahene kakimara kuvuka bakakarya uruhu rwako bakarubamba bakajya barwereka nyina igihe bagiye kuyikama kugira ngo yibwire ko ari akana kayo. Aba niwer muri Sudani bo bagera naho bafata uruhu rwa ya nyana bariye bakarusiga amaganga ya nyina bashaka gukama kugira ngo yumve impumuro imenyereye. Ubundi buryo bw'aba baniwer ni ukujomba urushinge ku zuru ry'inyana rukagumaho nk'iherena, noneho yajya konka ikajijomba nyina ikayitera umugeri ubundi bakayijya munsi bagakama. Ku nyamaswa nyinshi tworora atari zose ariko ubworozi ni igitekerezo kibi cyane cyazigizeho ingaruka zikomeye. Uyu munsi inkura ni inyamaswa ziri mu marembera zirenda gushira ku isi kubera ko mu isi yasigaye zibarirwa mu bihumbi bike, ariko inkura aho iri mu ishyamba nubwo ibizi ko zenda gushira ku iri mu za nyuma yishimye kurusha akanyana kari ahantu runaka mu kiraro karimo kugaburirwa cyane kugira ngo kabyibuhe kazatanga inyama nziza kandi nyinshi mu mwaka utaha. Ikinyuranyo hagati yo kuba twaravumbuye ubuhinzi bukaba isoko y'iterambere ryose twagezeho n'ibitambo byagendeye muri iyo nzira, kimwe n'ibyiza dukura mu kwiyorohereza ubuzima n'ibibazo bizana nabyo, bishobora kuba biri mu masomo akomeye abantu bakwiye gukura mu mpinduramatwara y'ubuhinzi. Itwa Ismail Mwanafunzi.